Ijuru rizajyamo bake. Umutego uhuriweho n'amadini yose. Ubunigo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Kumenya Imana bisobanuye kugira imico nk'iya Yesu no gukora nk'ibyo yakoraga. Kuko Yesu yaje hano ku isi kumenyekanisha imico y'Imana. Imico y'Imana yagaragariye mu mibereho ya Yesu hano ku isi. Imico ya Yesu, ibyo yakoze, biboneka he? Biboneka muri Bibiliya. Bibiliya yose itwereka Yesu nk'umuremyi n'umucunguzi. Itwereka imico ye, amasezerano ye, imirimo yakoze. Iyo wiga Bibiliya utuje, ukaba warayigeneye igihe, Mwuka Muziranenge akwereka imico yawe, watekereza ukabona imico yawe n'iya Yesu bihabanye, nibwo ukenera guhinduka. Rero umutego wa Satani ukomeye ni ugutera abantu ubunebwe bwo gusoma Bibiliya. Yesu ati, murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamya. Urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice bitatu 16. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite imukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Bibiliya ni igitabo kigorora imico. Intambara ikomeye page 53. Imana yashatse ko Bibiliya iba igitabo cyuzuyemo inyigisho z'igihe cyose ku bantu bose, kuva mu buto, ubusore no mu busaza. Imana yiyerekana mu ijambo ryayo yahaye abantu. Ukuri kose kurigaragaramo kwerekana imico y'uwayandikishije. Kwiga ibyanditswe byera nibwo buryo bwashyizweho n'ijuru kugira ngo abantu bagirane umushyikirano n'umuremyi kandi basobanukirwe n'ubushake bw'Imana. Yohana nawe ati, hahirwa usoma ibyahishuwe 1:3. Hazabaho abadashaka gusoma, abo bo nta migisha bazabona. Iyo umuntu asoma, imico irahinduka. Iyo mpinduka niyo yitwa kwezwa. Abaheburayo 12:14, mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Itegeko ku mukristo wese. Yohana 6:53. Nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu, ntimunywe n'amaraso ye, nta bugingo muba mufite muri mwe. Buri munsi dukenera kurya no kunywa kugira ngo tubeho. No mu by'umwuka niko bimeze. Tugomba kugaburira intekerezo zacu amagambo y'ubugingo. Buri munsi tugasenga no gukora. Uwifuzwa ibihe byose, page 263 na 264. Tuhumve. Ni ukuri ndababwira yuko nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu, ntimunywe n'amaraso ye, nta bugingo muba mufite murimo. Urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aba afite ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Mwuka ni utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ubugingo bwa Kristo aho abatuye isi buboneka mu ijambo rye. Yesu yakijije abarwayi kandi yirukana abadayimoni akoresheje ijambo rye. Yaturishije inyanja kandi azura abapfuye akoresheje ijambo rye. Kandi abantu biboneye ijambo rye rifite imbaraga. Nk'uko ubugingo bwacu mu by'umubiri bugizwe n'ibyo turya, niko n'ubugingo bwacu mu by'umwuka bubeshwaho n'ijambo ry'Imana. Nk'uko dushaka ibyo kurya kugira ngo tubeho, niko dukwiriye no gushaka ijambo ry'Imana. Ntabwo dukwiriye kurihabwa gusa riturutse mu ntekerezo z'undi, ahubwo dukwiriye kwiga Bibiliya twitonze, dusaba Imana ngo iduhe mwuka wera dufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ijambo ryayo. Dukwiriye kwibanda kuri ayo magambo kugeza tuyagiza yacu kandi tukamenya icyo Imana itubwira. Ijambo ry'Imana iyo ryakiriwe mu mutima ritunganya intekerezo kandi rikinjira mu mikurire y'imico myiza. Binyuze mu mbaraga ihindura y'ubuntu bwe, ishusho y'Imana yigaragaza mu bayoboke bayo maze bagahinduka ibyaremwe bishya. Ahari urwango hagira urukundo maze umutima ukakira ubwiza bw'ijuru. Ubu nibwo busobanuro bwo kubeshwaho n'ijambo ryose rituruka mu kanwa k'Imana. Bisobanura kurya umutsima uturutse mu ijuru. None se bizagenda bite niba umuntu asomerwa akanya gato ku isabato cyangwa ku cyumweru akazongera kumva ijambo ry'Imana ku yindi sabato? Uwo muntu azaba umunyadini w'impumyi
ugendera mu mihango n'imirimo y'idini, udahinduka mu mico, udakura mu by'umwuka, ntazamenya icyaha n'ikitari icyaha, ntazamenya inshingano agomba kuzuza imbere y'Imana n'imbere ya mugenzi we. Kudasoma ijambo ry'Imana umuntu wese ku giti cye ni wo mutego amadini yose ahuriyeho. Niyo mpamvu Yesu yavuze ko abazarokoka ari bake, Matayo 22:14. Benshi ntibisomera, roho zabo baziragiza abapastoro babo, ba bishopu, abepiskopi. Iyo Satani amaze kwigarurira abo bayobozi, abasigaye abakoresha icyo ashaka. Intambara ikomeye, page 419. Abantu b'Imana bayoborwa n'ijambo ryayo rikabarinda bigisha b'ibinyoma n'imyuka iyobya. Satani akoresha ubucakura bwose kugira ngo ajijishe abantu be gusobanukirwa na Bibiliya kuko ihishura ubuhendanyi bwe. Satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku Mana. Yerekeza amaso y'abantu kuri ba bishopu, ku bapastoro, ku bigisha b'iby'iyobokamana nk'abayobozi babo, mu cyimbo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo icy'Imana ibashakaho. Nubwo kenshi ibyanditswe byera biburira abantu kwirinda bigisha b'ibinyoma, ariko na n'ubu abantu benshi bemera kurindisha abakuru ba kiliziya y'ubugingo bwabo. Muri iyi minsi abizera ibihumbi byinshi ntibashobora kugira ikindi bizera kinyuranye n'ibyo bigishijwe n'abayobozi b'idini yabo. Birengagiza inyigisho z'Umukiza, ibyiringiro byabo bakabyubaka ku magambo babwiwe n'abapastoro babo. Ariko se abo bapastoro babo baba ari abaziranenge? Mu gihe turimo gusatira iherezo ry'ibihe, dukurikize iyi nama. Intambara ikomeye, page 420. Hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko iherezo ryayo rikaba inzira y'urupfu. Wabonye amahirwe yo kumenya ibyo Imana ishaka, ubujiji ntibuba bukibaye urwitwazo rwo gucumura. Umugenzi ageze mu mahuriro y'inzira nyinshi, aho ibyapa byerekana aho inzira yose igana, aramutse yirengagije ibyo byapa, akanyuramo yabonye ko imubereye nziza, ashobora kuba abikoze yumva ko ari mu kuri kwe. Azatahura bidatinze ko yanyuze mu nzira yamuyobeje. Imana yaduhaye ijambo ryayo kugira ngo ridufashe kureba ubwacu icyo Imana idushakaho. Kugira imigambi myiza ntibihagije. Ntibihagije ko umuntu yakora icyo abona kimubereye cyiza cyangwa se icyo pastoro yavuze ko ari cyo cy'ukuri. Agakiza k'umuntu kari mu maboko ye. Akwiriye kwishakashakira ubwe mu byanditswe byera kugira ngo amenye ukuri icyo ari cyo, maze agendere mu mucyo wako no gufasha abandi gukurikiza icyitegererezo cya Yesu. Dukwiriye kwigana Bibiliya umwete buri munsi, tugatekereza ku ngingo yose kandi tukegeranya umurongo ku murongo. Kubwo gufashwa n'Imana, ubwacu tuziremamo imico yayo nk'uko ari twe ubwacu tuzabazwa gusubiza imbere y'Imana. Ukuri gusobanutse kwagaragajwe muri Bibiliya kwagoretswe n'abahanga biyise abanyabwenge, bakigisha ko ibyanditswe byera ari ibanga ridashobora gusobanuka. Abo rero nibo bigisha b'ibinyoma. Wowe nkurikiye, Imana ibigufashemo. Imana idufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bwayo kandi tubugenderemo, tuzagere ku bugingo buhoraho. Amina.